reka twongere tubashimire tubifurije ibihe byiza aho muherereye hose ku isi, Kigali mu Rwanda, i Bujumbura mu Burundi, abavandimwe bumva ururimi rw'ikinyarwanda aho baherereye hose ku isi. Uyu ni Umuseke TV. Kuri uyu munsi tugiye kuganira mu gice cy'ubutabera, aho tugiye kuganira na Maître Musasangohe Illuminée. Turaganira ku bintu bibiri gusa, ni igice twise igice cy'umuryango. Umuryango mu mategeko, umuryango ukwiye kubana gute, abantu babana mu buryo bunyuranyije n'amategeko cyangwa se bamwe bita ngo barishingiye bisoza gute, ababanya barashingiye mu buryo bw'amategeko bwemewe n'amategeko ho bihagaze gute. Niyo mpamvu twifuje kumuganiriza. Maître Museke, urakwakiriye? Murakoze Jean Paul umwanya. Twifuje kukuganiriza kugira ngo ubwire abanyarwanda mu by'ukuri uyu munsi 2020 umwaka urabura amezi 5 urangire wa 2020, umuryango muri imyaka nk'itanu, reka tuvuge gutyo, umuryango nyarwanda mu ruhando mpuzamahanga ku kijyanye n'umuryango uhagaze ijambo n'iryaho. Murakoze Jean Paul. Mu by'ukuri umuryango ku ruhando mpuzamahanga uko uhagaze, ufashe ibigereranyo by'imyaka 5 ishize n'uyu munsi uko twabivuga, ubona hari intambwe ikomeye yagiye iterwa mu mpande zose, kuko umuryango wubatswe n'ibice bitandukanye, harimo n'amategeko awufasha kujya ku murongo, ari nayo tuza kugarukaho ko nk'umunyamategeko numva ariyo twaza no kwibandaho cyane uruhare rwayo. Ariko by'umwihariko mu Rwanda mbona twarateye intambwe ishimishije mu gushyira ingufu mu kubaka umuryango. Hari ibiganiro bikorwa, uko abantu bagirwa inama, uko violence mu ngo zagiye zigabanuka, uko akajagari mu kubaka ingo byagiye bigabanuka, tutirengagiza ko byose hari n'ibisenya izo ngo, ariko ntabwo twavuga ngo twageze kuri top. Tugereranyije surtout nko muri kano karere ko muri East Africa duherereyemo, njye mbona twaragerageje cyangwa tugerageza, dukurikije nanone naho tuva, tutirengagije n'amateka y'igihugu cyacu, mbona hari intambwe ikomeye tugenda dutera, kandi dufite intego yo gukomeza kubaka uwo muryango urimo ubumwe butakagombye kujegajega cyangwa se ngo bugira aho buhungabanira, ari naho amategeko y'intervena kugira ngo ashyireho ingamba zifatika zituma uyu muryango wacu ukomeza gutera imbere utanyeganyega. Umaze imyaka irenga 10 uri mu mategeko, uri umunyamategeko, ariko by'umwihariko ukunda kumvikana mu manza z'imiryango ahanini. Mu by'ukuri igihe umaze muri aka kazi, experience ufite cyangwa se ubunararibonye ufite ku mubano w'umuryango nyarwanda n'ubu? Urakoze kubaza icyo kibazo, kubera ko nk'umunyamategeko ninjiye mu mwuga w'ubwunganizi cyangwa avoka, mfite objectif yo kujya muri iyo domaine gusa irebana n'umuryango, kuko umuryango ni ikintu kimba ku mutima cyane. Numvaga cyangwa mpora numva hari uruhare rwanjye nk'umunyamategeko, nk'umuntu muri rusange, nakagombye kuba nshyira muri sosiyete kugira ngo umuryango wacu urusheho kuba mwiza, cyangwa se urusheho kujya mu nzira nziza, ugere ku iterambere, ugere ku mubano, ugere ku bumwe, ku bwiyunge, ugere ku buryo tubona umuryango twakwizeza ko abana bacu bazagira avenir nziza, cyangwa igihugu cyacu kizagira umuryango uhamye, kubera ibyo twakabaye turimo kubaka uyu munsi. Niyo mpamvu noriyanse amategeko cyangwa se nize imbaraga nazishyize mu mategeko areba umuryango, mu birebana mburana imanza nyinshi z'amadivorce. Wakwibaza uti nk'umuntu w'umukristo byongeye wumva ushishikajwe n'ubumwe bw'umuryango, ni gute uburana n'imanza za divorce? Ariko
divorce ni uburenganzira bw'umuntu ariko ni ikintu nanone gitandukanye umuryango cyangwa kiwusenya. Mu byo rero nagiye mbona uko ikibazo cyakemuka si uko njye nabihungira kure, ahubwo nashatse kubyinjiramo kugira ngo menye impamvu ni izihe zatuma uwo muryango ureka gusenyuka ukaba wakubakika ushingiye ku mategeko nta kintu kiwuhungabanyije, ahubwo amategeko awurengeje. Niyo mpamvu ariho nshyira imbaraga kurenza mu izindi domene z'amategeko n'aba narize. Uyu munsi amategeko iyo abantu basezerana mu murenge, umunyamabanga nshingwabikorwa basezerana ibyiciro bitatu: ivangamutungo, n'ivanguramutungo ndetse n'ivangamutungo mu Rwanda. Igice kinini usanga gisezerana ivangamutungo, ariko nyuma y'igihe gito isezerano bagize mu myaka 2, 3, 5 tutazi, hari n'abatanye ngo nyuma y'iminsi 5 baratandukana, sinzi ibyo bapfuye, bakagana inkiko basaba gatanya, ariko iyo gatanya nanone ikagenda igakora no ku mitungo yabo. Uburyo amategeko yubatse kuvanga imitungo, abanyarwanda kuvanga imitungo cyane barabivuga, ariko bagera mu miryango yabo no mu rugo ugasanga babikoze kugira ngo nyine abantu batabacishamo ijisho. Icyo kintu murakibona bimeze gute? Mu by'ukuri icyo kibazo kiraboneka mu muryango nyarwanda ufite umuco runaka twagiye dukuriramo, tubona ba mama batarenterese cyane ku birebana n'imitungo, edayeri batazi ngo iyo mitungo ifite akahe gaciro, ku buryo umuntu yabazwa ngo urasezerana uvanze cyangwa utavanze. Mbona ari urugendo runini n'amategeko n'abanyamategeko bagomba gukoraho, kandi dukomeza kubikoraho, dukomeza kubigaragaza, dukomeza kubivuga. Namwe edayeri mukadufasha muri urwo rugamba mukora ibiganiro nk'ibi ngibi. Ikigaragara ni uko gushyira hariya uburyo bwo kuvanga umutungo cyangwa guhitamo ni ikintu benshi tutavugaho rumwe, kubera ko ubusanzwe amategeko aberaho kuba inzira, umuyoboro, ndetse no gushyiraho umupaka ku bantu bashaka kurenga imipaka. Akavuga ati niba ushaka kujya mu rugo, hari amategeko agenga umuryango ugomba kumenya ko azubahirizwa, utagomba kurenga kugira ngo wangize uburenganzira bwa mugenzi wawe. Hari amategeko agomba kukuyobora kugira ngo ubashe kwitwara neza, utange umusaruro igihugu kigutegerejeho cyangwa se n'umuryango wawe ugutegerejeho. Rero iyo tugiye gusezerana numari kubaka umuryango biturutse ku bashyingiranywe, ntabwo burya umugabo n'umugore ari bo baba basezeranye gusa, aba ari imiryango yabo yombi igiranye igihango. Kera niko mu kinyarwanda byabaga bimeze, bavuga ngo umukobwa nyampinga niwe uhuza, bakamwita gahuza miryango, atari ya primus sorry, ahubwo kubera ko kuba agiranye atumye umuryango wo kwa kanaka n'uwo kwa kanaka bahura, babaga ari nk'igihango bagiranye. Ntabwo rero babanzaga kureba ngo imitungo bagiye kuvanga niyo batazavanga ni iyihe. Niyo mpamvu mbona ku ruhande rwanjye, kuri urwo ruhande abanyamategeko dusa naho twateje confusion mu baturage, kubera ko mu mwanya wa muntu yakabaye ashyira imbaraga ku kimuteye kubaka urugo, mbere yo kurwubaka atangiye gutekereza niba uwo bazabana bazavanga umutungo cyangwa niba batazawuvanga. Icyo kintu rero deja ngiye ku ruhande rwanjye mba numva ko amategeko ari nkaho yatandukiriye inshingano zayo, aho kugira ngo abe agifite ya purpose cyangwa se ya objective yo kuyobora umuntu mu nzira nziza kugira ngo atange umusaruro umuryango umutegerejeho n'igihugu muri rusange, ahubwo akaba confused, bikazamuviramo no gusenya wa muryango. Kubera ko ntabwo wambwira ngo uyu munsi urakora ufite ibintu
wakoze mbere. Mu byo wakoze harimo ibyiza harimo n'ibibi, habamo no guhaha umutungo. Iyo ugiye gushaka ntabwo wubakira kuri bya bindi bya past. Niba mutavanze amakosa wakoze ngo muyafatanye n'ingaruka muzifatanye, kubera iki muvanga imitungo izabateranya ejo hazaza? Ibyo ntacyo byari kuba bitwaye iyo abantu muri iyi minsi ubona ko batari interested cyane, badafite inyota y'ubutunzi, cyangwa se ngo busange turi muri sosiyete usanga harimo abantu babaye abanebwe, abandi bagakoresha uburenganzira bwabo birenze uko bakagombye kubukoresha, ugasanga aya mategeko yakabaye bafasha, ahubwo niyo bitwaza bakangiza inshingano zabo. Bakangiza inshingano zabo. Uyu munsi mu nkiko zaba ari imanza mbonezamubano mukunda kuburana zijyanye n'umuryango, ubundi ni iki gikunda kugaruka mu manza z'umuryango kiba kiburanwa ahanini? Mu manza z'umuryango ibintu biburanwa buriya urebye ukurikije uko amategeko yacu akoze, haburanwa ibintu bibiri: imitungo n'abana. Kumenya uri butwara abana igihe cy'ubutane, uzarera abana, kumenya uko imitungo igomba kugabanwa. Aho ngaho nkabisanga naho ubwabyo arimo ikibazo, kuko njya nkunda kwibaza, ni nabyo nganiraho kenshi na bagenzi banjye niyo duhuriye no mu manza, nkavuga ariko hari ibintu bimwe amategeko yacu usanga agongana, dukomeza dusaba ngo bihinduke bijye ku murongo, bigirire akamaro abo bigenewe. Ni urugendo n'ubu turacyakomeza, n'ubu niyo mpamvu tubivugaho, aho usanga hari ingingo muri iri tegeko rigenga umuryango n'abantu ivuga ngo uwatsindiye ubutane niwe uhabwa kurera abana. Ntabwo abana bakagombye gufatwa nka trofe cyangwa igikombe, cyangwa kuburana ubutane ngo byumve ko ari nk'umukino murimo gukina, kuko ni ikintu gikomeye cyane. Deja iyo uvuze ngo watsindiye ubutane, biba bivuze ngo ni nka komba mugiyemo, irivasi faruwari kubona umuntu kiper celui qui va gagner, ninde uzatsinda ninde uzatsinda. Utsinzwe arabura, aratakaza abana. Ni nkacyo bishatse kuvuga, ni nk'iryo tegeko rishatse kuvuga automatically. Noneho tukagira irindi tegeko muri iyindi ngingo muri rya tegeko, meme itegeko ivuga ngo uburenganzira bw'umwana ntago bugomba guhungabanwa no gutandukana kw'ababyeyi be. Ntacyo umwana yakabaye atakaza kubera ubutane bw'ababyeyi. Ariko iyo ufashe umwana ugategeka ko agomba kubana na nyina gusa cyangwa na se gusa, utavuze ko deja umutesheje uburenganzira bwe bwo kurerwa n'ababyeyi be bombi, kandi ari uburenganzira buri garanti par la constitution cyangwa yemererwa na constitution y'u Rwanda n'itegeko nshinga. Aho rero twibaza kubera iki ibi bintu bitahinduka. Aho ngaho ngahita natekereza ko haba hari solution yoroshye. Ubutane niba butagomba guhungabanya uburenganzira bw'abana, u Rwanda kimwe n'ibindi bihugu bihura n'ibyo bibazo bakagombye kwadopta uburyo abana niba ababyeyi babo batandukanye barerwa mu buryo bungana, akabana n'ababyeyi be bombi ntibimuhungabanye kubera ko ababyeyi batandukanye. Umwe ngo yicare ajya amubwira ko umubyeyi we batari kumwe yamwanze kubera amakimbirane bafitanye. Ariko mu gihe habayeho ko umwana yamara icyumweru ku mubyeyi umwe akakimara ku wundi, deja bihita binafasha, bikanagaruka no gutanga solution kuri cya kindi bavuga ati kwivangamutungo, ingaruka biba bifite iyo abantu basezeranye kuri bya bintu bibiri twavugaga, umutungo. Ubu sosiyete yacu ko yubatse n'amategeko yabiteganije, umuntu wese utandukanye afite imitungo yarasezeranye ivangamutungo rusange bagabana 50%, hatitaweho kureba abana aho bazasigara cyangwa niba bizabatunga.
noneho hagaza rya tegeko ngo watsindiwe ubutane, kenshi usanga abagore ari bo baba victime, baba babaye victime, ugasanga nibo biswe ngo batsindiwe ubutane kubera ko amakosa yakozwe n'abagabo. La majorite niko mu manza nagiye mburana nabonye bigenda. Noneho abana bakabahereza kuri wa mugore, nyuma nta mugore ibyo umugabo yategetswe ngo azajya amuha ibitunga abana, atange ibyo kubavuza, amafaranga y'ishuri, ntabikore, bikaba ari nk'imanza. Icyo gihe rero wa mugore aba oblige yo gufata rwa ruhare rwe, yagabanye 50%, wenda yagizemo uruhare mu kubona cyangwa atagizemo uruhare, ariko peu importe amategeko amwemerera urwo ruhare rwa 50%, uyu mwanya ahari. None ukibaze se ko amategeko ahaye wa muntu b'abana akanamwobrija kubatunga muri rwa ruhare rwe, undi uruhare rwe arimo kurunezererwamo agakora ubuzima bwe bugakomeza. Aho naho mbona harimo defiance kuri kote y'ubutabera, kandi ni ikintu urugamba, ni ibintu bigikomeza, tuzakomeza guharanira ko byahindura bijye mu nzira nziza. Urubanza waburanye rw'umuryango rukakugora, ukabona n'umucamanza rufatiraho icyemezo, ni uruhe baburanaga iki? Jean Paul, imanza zose tuburana zirimo umuryango, sincere tuvugishije ukuri ziragora. Natwe nk'abanyamategeko benshi nubwo baba bagira ngo tuba turi mu kazi gusa, ariko ziriya manza natwe ziratubabaza, kuko iyo urimo kubona abantu barimo ni nko gushyirana hanze, barimo gusandazanya, birababaza. Ariko by'umwihariko urubanza nabonyemo ibintu bitari bisanzwe muri kariyeri y'imyaka 10 irenga maze, aho wabonye abana bari bafite ikibazo bagomba kuvurwa, ariko nyina w'abana adashaka ko bavurwa. Ni ikintu cyatangaje abantu benshi. Noneho kandi tuza guhura n'ikibazo kidasanzwe, isa ashaka kuvuza abana, nyina adashaka kubavuza. Noneho tugasanga hari n'abayobozi bitwa ko bakabaye batanga umurongo, ahubwo ukabona nibo bari kuri kote y'uwo mugore, nta muntu witaye kuri abo bana. Ukibaza se none abayobozi basanzwe mu nzego zisanzwe bivuye ku bimenyane cyangwa n'ikene wabo, bagakoresha imbaraga zabo mu kwemfiriwansa ibyemezo by'inkiko, cyangwa se n'ibyamaze kuboneka nabyo bagakora uburyo bidashyirwa mu bikorwa, ku mpamvu tudashobora gusobanurwa kuko urumva ntabwo turi mu mitima yabo. Ariko domapari nabifashe nko umuntu noseroma ko bari abantu bagiye gutandukana, ikintu baba bakeneyeho badukeneyeho nk'abanyamategeko cyangwa nka sosiyete nyarwanda cyangwa nk'umuryango nk'inshuti, ni ukubaba hafi, ukabereka inzira bakagombye gukurikiza hifashishwa amategeko. Ku banyamategeko rero yacu niyo, noneho no ku muryango kubereka uburyo bakagombye kugabanya urwango ruri hagati yabo, kugira ngo gutandukana kwabo ntikube ku impamvu yo kudeshira cyangwa se gusenya umuryango mugari wubatswe kubera ukubana kwabo. Rero iyo ubutabera budatanzwe by'ukuri, ya ntego yo amategeko yashyizeho yemera gutandukana ntabwo bigezweho. Urwo rubanza rumaze igihe kingana gite? Ni urubanza rwateje ibibazo, ukabona harimo confusion nini cyane, rumaze imyaka 4. Urubanza waburanye rworoshye, zimwe zitwa urubanza rw'abacabana. Nta rubanza nakwitwa ko rworoshye, kubera ko nakubwiye ko imanza ngewe mburana zose ari z'umuryango, ariko mu manza zimwe nagiye mbona zanyoroheye, nizo nagiye mpura n'abakiriya bemera ko njya no kuri kote yindi
nkaganiriza umuburanyi ku ruhande, tugashaka ikintu twumvikanaho ku buryo tujya mu rukiko dufite icyo tugiye gusaba urukiko twumvikanyeho impande zombi, atari ukujya gushyirana ku karubanda hanze. utuntu n'utundi. Hari urubanza rwari rwaba rujyanye kutihanganirana, hatarimo imitungo, hatarimo n'abana n'icyo, ariko rujyanye kutihanganirana mu gitanda ku mibonano mpuzabitsina. Umugore avuga ati reka uyu mugabo nta mugabo umurimo, cyangwa se umugabo avuga ati uyu mugore naje nzi ko ari umugore none reka ntibyavamo. Izo manza bari baziburana zijyanye na relationship yo mu cyumba. Izo ngizo ntabwo ari ukuvuga ngo ni urubanza rumwe, zibaho nyinshi, kandi ntabwo ari ukuvuga ngo ibyo batubwiye abakiriya byose tubishyira hanze. Ntabwo ibyo ngibyo twabivuga. Niyo yaje akakubwira ko ariyo mpamvu, c'est vrai ko ziba zihari zirimo n'izo ngizo. Twebwe icyo tureba ni uguhuza za mpamvu yaguhaye n'iz'amategeko ateganya kugira ngo abone ubutane ashaka. Hari ubwo umuntu ashakana n'undi bamara kubana baturiye umuntu washatse uramuzi, tayari ubwo byinjiye mu moko, umuntu akamenya ko adahuje ubwoko na mugenzi we bamaze kubana, kandi kuri we yenda hari uburyo yari yarubatse ubuzima bwe. Ari naho abantu bahita binjira mu makupure y'abantu bakumva batandukana kuko badahuje amoko, ariko ugasanga 70% rusenywe n'abantu. Izo manza zari zabaho. Mu by'ukuri Jean Paul, iyo twicaye hariya mu biro byacu twumva byinshi. Ibifite umumaro nibyo tugaragaza, ariko tuba twumvishe byinshi. Cyakora icyo navuga kuri iyo ntuza, ntabwo navuga ko hari imanza nyinshi cyangwa se ari abantu ingo nyinshi zatandukanijwe n'ibibazo birebana n'amoko. Nabyo birimo, ariko pourcentage nkeya cyane. Mu myaka 10 maze mu mategeko uburaniza imanza, aba ari zo wahuye nazo ni nka zikangahe ku ijana kuri izo manza? Ngereranyije personnel mizo naba narahuye nazo ntabwo zirengeje 3%. Ntabwo ari gake, ariko ugereranyije n'amateka igihugu cyacu cyanyuzemo, mbona ari ikintu gikomeye. Kubera ko abandi hari umuntu uba utitaye kuri ibyo ngibyo, kandi n'ubundi mbona intego nyamukuru aho ikintu kiba, ibintu byose biba byapfiriye, nuko abantu biyangaje mu kintu batabashe kumenya icyo ari cyo. Kujya kuvuga ngo ngiye kubaka, usanga hari impamvu abantu biha zo kubaka urugo zitari zo. Izo rero nizo zituma bagera muri rwa rugo bakagira esheke, bagashaka kuruvamo bidatinze, cyangwa se bakihangana igihe, biterwa n'uko umuntu yihangana. Ariko urugo urwo ari rwo rwose rutubakiye ku rukundo ruba rufite garanti y'igihe gitoya. Gereza ya Nyarugenge izwi ku izina rya Mageragere, harimo abantu bajya batebye basigaye bayita Rwanda Day kubera abantu benshi bayirimo. Imaze gucumbikira abantu benshi bafite amazina akomeye hano mu Rwanda. Usanga abo benshi bitwa ko bakomeye bafunze, akenshi bakurikiranweho ibyaha byo kunyereza imitungo n'ibyaha biri mu bwoko bw'igihugu. Ubwo bihita bigenda bigahita bijya no ku muryango, cyamunara ihita itangira. Uyu munsi mu nkiko nyinshi hari ikibazo cy'imanza ziburanwa zijyanye no kunyereza imitungo, ariko nanone ugasanga abaregwa niba bakatiwe bagafungwa baba bahamwe n'ibyo byaha. Mubona bitagira ingaruka ku muryango uba utarijanditse muri ibyo umuntu akurikiranwaho, nubwo ari umugabo mu rugo, nubwo ari umugore mu rugo? Icyo kibazo ni ikintu twese twibazaho, atari no kuvuga ngo nk'abanyamategeko, ahubwo na sosiyete nyarwanda yose ikibazaho. Kuko nk'umwana wanjye ntiyakagombye, itegeko ubundi riratubwira ngo umuntu icyaha ni gatozi, ariko wareba wasesengura ugasanga icyaha cyanjye kigize ingaruka zikomeye cyane ku buzima bw'umwana nabyaye, ku buzima bw'umugabo nashatse. Kubera ko niba mfashe umwanzuro wo kunyereza umutungo w'igihugu, deja
ni nk'aho abantu bagira ngo baba bahumirije, ariko ni nk'aho nta gaciro baba bahaye wa muryango. Mbere yo gutekereza ko agiye gusenya igihugu, deja aba yamaze gusenya umuryango we, kuko nibateza cyamunara wa mutungo wose yashatse kugira ngo hishyurwe ibyo yanyereje, rimwe na rimwe umuryango we utanabonye, kuko benshi hari n'igihe babinyereza ntibigere no mu miryango yabo, bafite ibindi byo kwinezeza babijyanamo cyangwa bakabijyana mu bindi bintu imiryango yabo itanazi. Ariko ntibibuzaho yuko uburemere bw'amategeko buza kugwa kuri wa muryango wose, ugasa naho ubaye uzimye cyangwa usenyutse kubera icyaha cy'umuntu umwe. Niyo mpamvu njye mvuga ko umuntu mbere yo gusenya umuryango, umuntu utekereza gusenya umuryango en quelque sorte buriya aba ari umwanzi w'igihugu ku rwego rukomeye, kuko igihugu kigizwe n'umuryango, kandi umuryango wubatswe uhereye kuri iyo base y'umugore n'umugabo, abana. Umuryango uyu munsi usenywa nta mikoro, umugabo akaba afite akantu agafaranga, umugore ntako, cyangwa se umugore akaba afite amikoro, umugabo nta mikoro afite, bikarangira bagiye muri gatanya. Izo manza iyo zishingiye aho ngaho birangira gute? Mu by'ukuri iyo ni excuse abantu biha cyangwa urwitwazo, ariko nta hantu umuryango wakabaye usenywa n'ubutunzi, ahubwo uwo muryango usengwa nuko dero debi wubakiye ku kintu kitari cyo. Ngewe niba mfite umuryango nshyiraho presiyo ngo ninshaka kubera ko ngize imyaka yo gushaka, niba mfite abantu ngendana nabo cyangwa mu mutima wanjye atari n'abantu, mfite inyota yo kugira ubutunzi wenda ntanarushye, nkumva yuko ngomba gushaka umugabo uri miliyoneri cyangwa umugore uri miliyoneri, nkabijyamo ntabiruhiye. Sosiri ko nimara kubigeramo, maze kubigeraho bwa burenganzira, ya mategeko yanyemereye 50%, nimara kubinezererwamo, objectif yanjye izaba yamaze kuba izaba yamaze kugerwaho. Rero nta kintu kizaba kikinziritse muri rwa rugo. Icyo ngicyo ni ikintu abantu bakagombye kumenya. Ntabwo rero ubutunzi ari bwo buba bwasenye rwa rugo, urugo ruba rwasenyutse dore depart, kubera ko ederi niyo mpamvu njyewe njya mu manza za divorce kandi ndi umukristo, kuko bene urwo rugo nta rezo de vivre, nta rezo yo kubaho rwakabaye rugira. Iyo ni ntuziri private, ariko icyo mbitekerezaho nuko urwo rugo ruba rwubakiye ku kindi kintu kitari urukundo. Nta mpamvu yo kubaho ruba rufite, nta nubwo rugira garanti. Igihe umaze impanuro waha ku muryango nyarwanda nk'umunyamategeko kandi mu nyungu rusange z'igihugu, ubona ari nk'ibiki bitatu bakwiriye kwitwararika kugira ngo bubake umuryango uramba utayonga nk'isabune? Urakoze Jean Paul. Ndibwira ko ari n'intuza isoza. Ikintu navuga cya mbere umuryango wakagombye kwitwararika, cyangwa se ushaka gushinga urugo yakagombye kwitwararika, ni kumenya impamvu agiye kubaka urugo. Akamenya ko urugo ni umushinga buriya watangijwe n'Imana. Ntabwo ndi umunyedini cyane, ariko nubaha Imana niyo yubaka cyane. Ikintu cya mbere ni ukumenya impamvu ugiye kubaka. Icya kabiri kumenya ko umushinga w'urugo atari umuntu, nta muntu wawuhimbye. Guha uwawuhimbye yashyizeho izihe kondisiyo. Icya gatatu kwitwararika amategeko yashyiriweho kuyobora uwo muryango. Urabona ibibazo bizarangira mu muryango nk'uko u Rwanda rufite icyerekezo 2050, kugira ngo bimwe mu bibazo bitazagaruka mu nkiko twivugiye ku muryango gusa. Urabona bizatwara igihe kingana gite kugira ngo abantu basobanukirwe ikintu kijyanye n'umuryango, cyangwa se bagerageze kubana mu mahoro nk'uko abemera ibitabo by'iyobokamana mu bice bitandukanye babivuga?
Jean Paul twicaye tukavuga ngo hari igihe ibibazo mu muryango bizarangira twaba tugiye kwishyira mu mwanya utari uwacu, ahubwo twavuga ngo twebwe icyo tugomba kumenya ni uko mu gihe cyacu tugomba gukora ibishoboka kugira ngo bya bibazo bigabanuke, n'ibihari bishakirwe umuti kandi urambye mu nyungu zo kubaka sosiyete n'umuryango ushingiye ku mategeko kandi wubaha Imana, utanga n'umusaruro ku gihugu muri rusange. Ni ugukangurira abaturage ko uburyo bwo gukemurira ibibazo atari ukwicana, ahubwo uburyo bwiza bwo gukemura amakimbirane nk'ibyo uvuze, ntabwo kugana inkiko ari ikiranga umusirimu, ahubwo ni ukubisobanukirwa n'uburenganzira ufite, ugakora uburyo ubwo burenganzira bwubahirizwa. Ni nayo mpamvu njya mbigarukaho nkabiganira na bagenzi banjye b'abanyamategeko. Buriya umucamanza uca imanza z'umuryango yakabaye ari umucamanza umwe nk'ibyo wari uvuze ngo ukiza abavandimwe arararama, udasanzwe. Niyo mpamvu mu Rwanda ukurikije amateka y'igihugu cyacu dukwiriye kuba twagira urukiko rw'umuryango rufite imbaraga, rudakemura ibibazo by'amasambu gusa, ahubwo rukakemura n'ibibazo by'ubutane, kandi hakabamo izo manza zikajyamo imiryango y'impande zombi. Noneho rero c'est très étonnant ko muri cya gihe cyo guca urubanza hirengagizwa iyo aspect yashingiweho wa muryango ushingwa, hirengagizwa role ya za nshuti y'aba bavandimwe, y'aba babyeyi bakubaye hafi kugira ngo ushinge urwo rugo. Ni uruhare rw'ubutabera cyangwa se rwa sekiteri y'ubutabera yose igizwe n'abacamanza, abavoka, twebwe n'abandi banyamategeko bafite n'aho bahurira n'umuryango mu kubaka cyangwa se mu gukemura ibibazo by'umuryango. Iyo habayeho ubutabera cyangwa se urubanza ruciwe nabi rw'umuryango, wa mucamanza bari nkaho njye mufata nkaho ababaye umwicanyi, kuko aba yishe wa muryango burundu aho kugira ngo abe yawukiza cya gisebe cyangwa se cya kibazo cyari kiburemereye. Niba mbyumva neza, umucamanza ugobetse ubogamye cyangwa se akagira amarangamutima mu guca urubanza ku muryango, twamufata nk'umwicanyi ku rundi ruhande, umwanzi w'igihugu ukomeye cyane. Umwanzi w'igihugu ukomeye cyane. Reka tubare naho dusoreze. Ariko nanone mu gusoza sinabura kugushimira ko wampaye umwanya tukaganira, nubwo hari byinshi twakabaye tuganiraho ku muryango, ariko n'ibi ngibi nizera ko bizagira umumaro kandi tuzakomeza. Yewe nitwa Jean Paul Nkundineza, umutumirwa w'umunsi ni Maître Musasangohe Elimine, ku buhanga bw'ibyuma cyangwa se ku mashusho meza Nshimiyimana Dieudonné. Uyu ni Umuseke TV. Tubashimira ko mudukurikirana umunsi ku wundi. Turifuza ko abanyarwanda bagira umuryango ufite ubuzima bwiza, utarangwamo n'amakimbirane ayo ari yo yose. Gahunda zacu zirakomeza. Imana ibarinde mwese.